muri kiliziya Regina Pacis mu mujyi wa Kigali abakristo gatolika bitabiriye imisaba yo ku gicamunsi bubahirizaga amabwiriza yo kwirinda coronavirus bari bafite ishema ryo kuba bari kumwe na Kardinali wa mbere mu mateka y'u Rwanda Arkiepiskopi wa Kigali Antoine Kambanda ku rundi ruhande ariko hari n'undi mushyitsi ubu ni ambasaderi wa Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu Haza Al Katani waruzanye ubutumwa bw'ubworoherane inyandiko igaragaza amahame y'ubuvandimwe bw'abantu igahamagarira abantu guhagarika ibikorwa byo kwiyitirira iyobokamana nk'urwitwazo mu gukora ndetse no guteza intambara n'ubugizi bwa nabi igafasha no guhangana n'uheza ngunu ubwo aribwo bwose ku bayoboke ba Kiliziya Gatolika ngo kudahuza imyemerere n'ibikwiye kuba intandaro y'amacakuri n'amakimbirane ndumva icyo tubereye ku isi ni ukoroherana jye uko mbyumva tugomba koroherana rwose kuko uko Imana yaturemye ntabwo yaturemye intambara yaturemeye gukundana kandi uko ukunda mugenzi wawe ni nako ukunda n'Imana ntabwo bakagombye kugirana amakimbirane ubworoherane hagati y'abakristo n'andi madini ni ngombwa niyo batabara abakristo n'abantu baturage basanzwe ubworoherane ni ngombwa kugira ngo abantu babashe kubana neza ubundi Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu zigizwe n'impugu cyangwa se Emirates zirindwi zirimo na Abu Dhabi nk'umurwa mukuru na Dubai nk'umurwa mukuru w'ubukungu n'ahantu abanyamahanga barutsa kure umubare w'abanyagihugu muri izo leta zose habamo abantu bafite ubwenegihugu burenga 200 babana mu mahoro kandi buryo bukamana ririmwe kandi rigakora ku mugaragaro n'ubwo isilamu ari izwi cyane ambasaderi Haza yagarutse ku masezerano yasinywe hagati y'umushumba wa Kiliziya Gatolika ku isi Papa Francis n'umuyobozi wa isilamu muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu Imam Sheikh Dr Ahmed Al Tayyib ubwo yabasuraga mu kwezi kwa kabiri umwaka ushize ni amasezerano akubiyemo ingingo z'imibanire myiza ya kivandimwe hagati y'abakristu n'abayisilamu mu gushyigikira amahoro ku isi Fraternity for World Peace and Living Together aha ambasaderi Haza avuga ko icyo ari ikimenyetso kigaragaza ko hatakabayeho kuba ari we wese yakwitwaza idini cyangwa se imyemerere runaka nk'urwitwazo mu gukora intambara ubugizi bwa nabi ubuheza nguri n'ivanguri iryo ari ryo ryose intego ni uko twatanga ubufasha mu gutekana haba muri aka karere ndetse no ku isi muri rusange kongera amahirwe y'uburyo bwose kuri buri wese iterambere ry'ubukungu ryagutse gukomeza ububanyi n'amahanga kurwanya ubugizi bwa nabi bushingiye ku heza ngunu ubwo aribwo bwose yewe no guteza imbere uburezi bushingiye ku muco no guteza imbere amahoro Kardinali Antoine Kambanda Arkiepiskopi wa Kigali avuga ko bibabaje kuba hari bamwe bashingira ku myemerere yabo y'idini bakabivanga bikaba intandaro y'amakimbirane n'intambara kandi bitari bikwiye ngira ngo nk'uko mwabyumvise nyir'ubutungane papa aherutse gusura Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu muri urwo rwego rwo kubaka amahoro ku isi cyane cyane ko rimwe na rimwe usanga amadini n'ubudasa mu kwemera bituma hari igihe abantu babipfa n'intambara zikarota kugira ngo nabura icyo ngicyo dufatanye kugikemura ku itariki ya 2019 nibwo Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu zagaragarije inteko rusange y'umuryango w'abibumbye New York ko zifite umugambi wo kubaka inyubako mberabyombi yiswe inzu yitiriwe umwizera mukuru Abrahamu Abrahamic House of Fraternity izaba igizwe n'umusigiti kiliziya n'isinagogi na santre abo muri izo nsengero bazajya bahuriramo nk'ubusabane nk'ikimenyetso cy'uburinganire n'ibiganiro bigamije ubwumvikane kuri ubu yatangiye kubakwa biteganyijwe ko izarangira mu mwaka w'2022 Bienvenue dans tous televiziyo Rwanda i Kigali